Ati kugukunda niyo ndahiro idasaza. Reka nongere nguhereze ikaze, nkwifurize ibihe byiza, nkwifurize kugubwa neza wowe ukurikira Shana ya TV Rwanda. Uti bimeze bite rero? Bimeze bite kabisa muri iki gitondo cyangwa se ku mugoroba hashize? Abantu benshi bakunze kugenda babona amafoto agiye atandukanye ndetse n'amavideo agiye atandukanye. Iyo ni inkuru ya Niyo Bosco ngiye kuba nkugezaho. Rero ni umuhanzi Niyo Kwizerwa Niyo Bosco, wamamaye nka Niyo Bosco mu ndirimbo zinyuranye, yamaho yamaze kuba yambika impeta umukunzi we Mukamisha Irene, amusaba kumubera umugore, bakarushinga rugakomera se cyangwa bakabana ubuziraherezo, bakazatandukanywa n'urupfu. Ibyo ngibyo ni mu birori byabereye kuri La Paris Gashora mu ijoro ryo kuri wa gatatu, tariki ya 17 Nzeri umwaka wa 2025, byitabirwa n'inshuti n'imiryango yabo ya hafi, ndetse hari harimo n'ibyamamare bigiye bitandukanye. Niyo Bosco rero yari yitwaje gitari yiwe nk'uko bisanzwe, dore ko atajya apfa gusiga gitari yiwe, dore ko akunda gucuranga ndetse no kuririmba, maze arangije aririmbira umukunzi we. Mu gihe nyuma yaho yari ahagaze, igihe yari arimo ahagaze ahantu yari ahagaze neza, yaje kuba rero agira ati "Will you marry me?" Inyuma y'ibone ko hari handitse, cyangwa se mu Kinyarwanda, "Wakwemera gushyingiranwa nanjye?" Ayo niyo magambo yari yanditse aho yari ahagaze, nk'uko mwagiye mugenda mubibona, cyangwa se nk'uko muri kugenda mubibona mu mafoto agiye atandukanye. Mukamisha Irene yatunguwe n'uyu muhango, ariko ntiyazuyaje kwemera. Ubwo yambikwaga impeta, yaje guhita nawe afata icyemezo, aravuga ati "Ndakwemereye, nkubereye, nzakubera umugore cyangwa se nzakubera mama w'abana banjye." Twifurize Niyo Bosco ibirori byiza se cyangwa tumwifurize ishya n'ihirwe mu rukundo yinjiyemo, dusaba Irene nawe kugira ngo kabisa azamubere umugore mwiza kandi azamubere umugore w'umutima, azamube hafi, azamwiteho. Tuvuga tuti niba wishimiye urukundo rwa Niyo Bosco, nawe washyiraho comment yawe, ubundi ahasigaye tukibanira umunsi ku munsi. Niba utarakora subscribe, ndagusaba gukora subscribe. Murakoze cyane. Ngiye tuba turi kumwe nk'ibisanzwe ni Emisi Nope.